Umugabo we yanjye. Nk'abantu mubona ubu ndakora iki? Umugabo wawe ni uwuhe? Ni uwahe? Yitwa nde? Ubu ubu yansize. Umugabo wawe yitwa nde? Yagiye. Cyangwa ni wowe? Si wowe ra? Njyewe wakoze iki se? Wowe uhuye nawe. Shafe, hagarara gato basi, mushyire mu ntwari. Iye. Abo baransize. We, ihangane basi, tugende tujye mu rugo, sibyo? Baransize. Bande se bagusize? Mwana we. Ahangaha ibi bintu urimo ntabwo ari byo, ibintu urimo ntabwo ari byo. Nibyo. Eh? Tugende. Tugende hese kandi? Hariya. Ibintu urimo ntabwo ari byo. We, ngwino tugende tujye mu rugo. Oya. Sibyo? Oya. Ihangane gato, ihangane tugende, sibyo? Reka bandane tugende hariya. Mundeke. Aho ngaho se hari ahantu byibuze naba muryamishije, noneho njye nkazagaruka nkamusanga? Mwamfasha mukamumuha. Umwana wa mawe. Sibyo? Reka gende bamushyize muri uru rugo. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Oh yes, reka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwa kazamugisha ujyanga ku mitono saa 6 nimugoroba, saa matara gake cyangwa saa mundi. Wicare kuri Manzi Innocent TV wirebere byinshi byiza tuba twaguteguriye. Umwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Ndagusaba gukora subscribe niba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zitandukanye z'isi. Uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo ndihe? Nongeye kwicarira ishyiga rishyushye. Ubu ngubu ndi ku nkono iri gutogota. Ibintu byabaye ibibazo, ibintu byabaye ibindi. Mwarabibonye mu minsi yashize, wa mukobwa bivugwa ko yaroze Juma yarasaze, ariko gusara kwe ntabwo ngiye byantunguye, kubera ko muganga yari yavuze ngo azamugira umusazi nawe ku muhanda agiye atoragura amasashi. Njyewe cya gihe yari ari kuvuga ibintu bitabaho, bitabaho, sibyo? Dusozanya mubwiye ko, cyangwa se mbabwiye ko nzakomeza kumwitaho nshakisha ahantu ari. Maze iminsi igera kuri 3 njya muri za karitsiye hahandi namubonye mubura, nkamushakira nkamubura. Uyu munsi rero baje kongera barambwira ngo hari indi karitsiye bagize ute bamubonyemo. Umuntu yampamagaye, nagiye ntanga nimero mvuga ati ahantu muzamumbonera muzampamagare. Nashakishije famille yiwe ndaheba, kugira ngo turebe ko nazana nabo, ariko navuga ati njyewe nimba yarasaze ari ku muhanda ntabwo ndibuze kumureka wenyine, ndakomeza ngiye mushakishe, nimumugeza mu biganza byanjye nzagerageza nshake famille yiwe nitonze, ariko umuntu atari kurara iki imihanda. Uyu munsi rero nahinduye karitsiye. Umuntu yampamagaye arambwira ati wa mukobwa tumubonye muri ino karitsiye, arandangira, mpita mfata umumotari byihuse, ntibinsabye n'iminota 5 rwose nkurikije igihe ngiye. Ndavuga ati reka mpagere ndebe ko mubona. Mu by'ukuri sindamubona magingo aya ngaya, ariko ndizera neza ko ndibuve muri ino karitsiye mubonye. Cameraman, ntiwemerewe gukuraho kamera n'ibyatsi ubifate, nta hantu tutamushakira. Basi basi, wa muntu ntago yambeshye, mu by'ukuri ntago yambeshye rwose. Singuriya mwabantu mwe, noneho mundebera uburyo ameze. Gasani, Mana yanjye, mwabantu mwe, njya nkunda kubabwira ngo nimba hari umunyamakuru ugira ibibazo, nimba ari umunyamakuru w'amagorwa muri iki gihugu, ni Nyashya. Dore nirwa ngwana n'abantu ntazi iherezo ryabo, ntazi igihe cyabo ngo ibintu bizarangira bite. Dore nguyu umukobwa mwiza nk'uyu nguyu, mu by'ukuri umukobwa ufite ejo hazaza, umukobwa ufite ubuzima bwiza, murebe ukuntu noneho ameze, mumbare mundebere. Sinzi ngo ari kwerekeza he? Sinzi ngo ari kwerekeza he mu by'ukuri. Sister, mwabantu mwe, umukobwa yarasaze. Umva se. Tangazo, tangazo. Itangazo, Sister, uyu munsi saa 9 mfite ubukwe, muze muri benshi. Umva se. Ndabona turaritswe, mfite voka, turarya duhage, ntimugire ikibazo. Sister, bimeze bite? Itangazo, yemwe yemwe yemwe, mukanguke burakeye, tugiye mu bukwe. Bare mu nyumvire ni ukuri kwima. Itangazo, ni wowe, ni wowe. Yesu, ugiye gukora iki? Ni wowe tugiye Wowe nyine nijye ugiye gukora iki mw'abantu mwe noneho? Njye ngiye gukora iki? Ubukwe. Banguka. Njye ngiye gukora iki? Tugende. Itangazo. None se ibi bintu wambaye ni ibiki? Ibi bintu ni ibiki? Ibi Ibi ni ikanzu ndambara tugiye mu bukwe. Ugiye gushyingirwa nande? Nawe. Eh? Nawe. Reka uramenya. Itangazo. Mubare mu ndebere umukobwa nk'uyu nguyu usara ku muhanda umva. None se ibyo ni ibiki uri gucukura mwaho ngaho? Uzari. Nyumva sibyo? Nyumva sibyo? Tugende. Eh? Banguka. Tugende Tugende se. batadusiga. Tujye he? Abandi badusize. Babasize hese? Akira. Gasani Imana yanjye. Akira nk'ujye. Eh? Akira. Turye iki se kandi? Mu ndebere none avoka atangiye kunkubita. Mukobwa. Niko. Itangazo. Akira. Iki se? Ibya tugiye, turagiye. Tugiye se, tugiye kandi? Tutarahageze. Nyine tugiye. Akira. Oya, ibyo ngibyo bireke, ntabwo bisa nabi, ni umwanda. Oya. Jugunya ni Tugende. umwanda uwo Oya, nguwo. ntabwo ari umwanda. Ni umwanda, jugunya. Jugunya, Oya. ni umwanda. Ntabwo Jugunya. ari umwanda. Ni umwanda, jugunya. Vuba tujye mu rugo. Vuba oya, ibyo ngibyo bireke, ni umwanda. Vuba tujye mu rugo. Turagiye. Oya, tugende tujye mu rugo. Vuba tujye mu rugo. Oya se. Ntabwo twagiye. Oya, tugende tujye mu rugo. Ugiye mu bukwe bwande se? Nawe. Nyine ugiye mu bukwe bwande? Ntabwo uzi ko uyu munsi dufite ubukwe. Wowe nande nyine? Nawe. Njye nawe. Yagiye Index. bansize. Nk'abantu mwe mundebere uyu mukobwa none ndamukizwa niya. Umva se. Bansize we. Bande bagusize se? Umugabo we yanjye. Nk'abantu mwe none ndakora iki? Umugabo wawe ni uwuhe, ni uwahe, yitwa nde? Ubu yansize. Umugabo wawe yitwa nde? Yagiye. Ye? Cyangwa ni wowe? Si wowe ra? Njyewe wakoze iki Ni se? wowe. Oya, nako. Ntabwo ndabona. Nyine njyewe wakoze iki? Umuntu tugiye gusezerana. Mugiye gusezerana, none se ibi ni ibiki wambaye? Wagiye. Ibi ni ibiki Tugiye wambaye? gusezerana. Eh? Ubibona he nkuriyemo. Nyagasani Mana yanjye. Umva se. Reka nkwereke, sibyo? Tugende. Reka ngusubize mu rugo iwanyu. Ndagira mu rugo iwanyu, tugende njye mu Oya, rugo. turagiye. Ugiye se? Tugiye bansize. Bande se? None we ikanzu ivuyemo. Iki? Ikanzu. None se iyi ngiyo urabona ari ikanzu? Cyari cy'Imana, none ibi bintu ni ibiki? Banguka. Ibyo bintu wibitoragura, dore ni ibintu by'intushyi. Oya. Bikureho. Oya. Bikureho. Niyo ikanzu. Ikanzu se yihe? Wayireke, ntabwo ari ikanzu. Niyo. Niko, ibi bintu byireke, ibyo byihorere. Oya. Ibyo byihorere Turagiye mwana. gusezerana. Ibyo ngibyo ntabwo ari ikanzu iyi ngiyi. Turagiye. Banguka. Ugiye se nyine, ugiye? Turagiye. Ubu se uri kumva uri muzima? Yego, ndi mu- Ibi bintu bikuremo. Oya. Ibi bireke. Ikanzu. Oya, byihorere, ntabwo ari ikanzu. Ntabwo iyi ngiyi ari ikanzu. Shofe wakihanganye mani, ukamara ifite ugashyiramo uno mukobwa. Yasaze mani, mbabarira umumfashe. Yewe! Shofe! Hagarara gato basi mushyire umuntware. Iye. Abo bansize. We ihangane basi tugende tujye mu rugo. Sibyo? Bansize. Bande se bagusize? Mana we. Ahangaha ibi bintu urimo ntabwo ari byo. Ibi bintu urimo ntabwo ari byo. Nibyo Eh? tugende. Tugende hese kandi? Hariya. Ibintu urimo ntabwo ari byo. We ngwino tugende tujye mu rugo. Oya. Sibyo? Oya. Ihangane gato. Ihangane tugende, sibyo? Ihangane tugende tujye mu rugo. Oya. Oya, ibi bintu urimo ntabwo ari byo, tugende. Oya. Sibyo? Oya, ayo mabuye yashyira hasi, shyira amabuye hasi. Shyira amabuye hasi aho ngaho. Umusa waje ukamumfasha bro. Ihangane mani, uze umumfashe. Mani, ngwino umumfashe. Mumfashe mani. Oya. Oya. Mufate, Ebite Oya, mundeke. Oya. Mundeke. Ibyo bikuremo. Oya. Zemu. Nose mungu buno aramukirwa. Eh? Nazemuka. Nyagasani. Mana. Yatutweka se. Eh? Yatutweka. Yatutweka we. Oya. Oya. Umva se. Oya. Oya, ujye mwaho ngaho. Ujye mwaho ngaho. Ujye Arabasa no kuhendeka. Eh? Wene no kuhendeka. Burakire. Burekire utahendeka. Oya, burekire, burekire. Utapfayo burira, burekire, burekire ebimpani Ibyo bireke, sibyo? Ah, ebi birashushwa kubi. Nisige ngende. Ebi mpya birashushwa kubi mushawu kare, ebi birashushwa kubi. Labaho tugenda, ogenda muka, tuze muka, ogenda, tugenda muka mushawu. Burira iwe utashobora kukwata mwedi ibintu shwere biri kukusisa. Ndeke. Ibintu kemba ibintu kebi birakushisha. Nuwemetse gato, nuwetse gato. Ebi biri kukushisha mushawu. Nyine umva ngo oya, wikisiga ibyo bintu. Umpuride atakucweka, aza nakubarira atakucweka. Umva se, oya, numuretse ibyo bintu uri kwisiga ni ibiki? Ebimpaha ni bibi, birakushisha. Ndimo Biri ndisiga. kukushisha. Ibyo bintu uri kwisiga ni Ibyo bimpaha birakushisha, biratuma waba mu bishwere. Oya. Ah, wabonere, wabonere, ah, wabonere. Tugende tujya Wabonere. Muri ese uyu mukobwa musiga hano ku muhanda ko cyangwa mufate ngiye mujyane njye gushaka famille yiwe, kubera ko nindamuka muretse aha ngaha Urira. Nindamuka muretse aha ngaha, ni ukuri kw'Imana kuzongera kumubona byagorana. Kurira, reka kwesisa. Mama Wabonere. Mwanije kuri icyo gitenge basi, nkamushyiraho nkamujyana, sibyo? Aha, reka tukukwate tukwise. Munzanire igitenge, ni ukuri munzanire igitenge basi mutwaze. Tukutwara iwanyu. Reka banzanire kiriya gitenge, reka banzanire igitenge hariya. Aho ngaho se hari ahantu byibuze naba muryamishije, noneho njye nkazagaruka nkamusanga. Mwamfasha mukamumumbikiye aho ngaho? Eh? Reka kwesisa. Umva se, umva se, zana icyo gitenge. Ubu ni umwana Zana wa kuri icyo mama. gitenge. Umva nyine, umva se, mwafasha byibuze nkabamuzanye aho ngaho, noneho njye nkagenda nkajya gushaka umuryango we, nkazagaruka nkamutorera. Nta kibazo. Eh? Muzane aho ngaho, mbone kuri icyo gitenge. Ni umwana wa mama kabisa, ni umwana wa mama. Jewe sibyo, ngiye kuba muzanye hariya iwanyu, sibyo? Njye nzagaruka kwa mufata. Ni umwana wa mama. Uretse fasha gutya ba, n'uretse Ni umwana wa mama. Umwana wa mama. Sibyo? Reka gende bamushyize muri uru rugo, noneho twamushaka nyure. Noneho sibyo, mwe mumurebera, sibyo? Mushyiramo mu nzu. Muzane. Kamerama, mushyiramo hano mu nzu, sibyo? Mushyiramo hano mu nzu. Mundeke. Funga, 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 mumufungirane, sibyo? Sawa, ntabacike, ntagire ahantu ajya. Ngiye kugenda, sibyo? Genda, nzagaruka nze kuhamurira. Kwate motoka ndacikeza impaye tutware umuhise muka. Mwabantu mwe. Abandacikeza impaye. Nta famille mfite namujyanamo njyewe. Nshobora kumujyana mu rugo bakavuga ngo gahunda yanjye ni ukujya mugira nabi. Uyitafuka. Reka mbe mushyize aha ngaha, ngende nkomeze nshakishe famille ye, ariko kugira ngo abe ari mu mihanda. Ndayimenya ejo famille, ndayimenya ejo famille, ndayimenya. Mwabantu mwe rero, Reka turakwata. reka ngende njye gushaka famille yiwe. Ntumukingurire. Agasohoka. Ntasohoke mwaho ngaho, sibyo? Reka mfunge. Weteka moto mune ngo. Ningira amahirwe njyewe ndabona famille ye, nzagaruka kumutora aha ngaha. Mukomeze munsengere, musengere n'uno mukobwa, Imana ibampere umugisha. Kare hashonga. Reka tukushendekeze. Sawa. Tukurekere. Eh.